kombe cy'amahoro cyagenze neza cyane n'ubwa mbere Bugesera FC yarigeze finale mu byukuri nabyo twashima cyane rero turakomezanya umusaruro twebwe nk'ubuyobozi nubwo bitagenze neza cyane nkuko twabyifuzaga nibisanzwe amakipe yose birashoboka ko hari igihe situation nk'izi zigerwaho zikabaho ikipe ikajya muri meforme nibisanzwe muri football dutekereza ko bizakosorwa hamwe no kuganira no gushaka ibisubizo umutoza watweretse ibigwi tuzi mu Rwanda amaze gutwara ibikombe by'amahoro bigera kuri bibiri ejo wundi mwabonye ko yagarukiye finali turacyamufitiye icyizere turacyatekereza n'ubuyobozi ko rwose tukiri kumwe ahubwo tugiye gutangira gushya twubaka dushaka ibisubizo by'umwaka utaha ariko president ni inshuro ya kabiri mu rokotse ku munsi wa nyuma umwaka ushize niko byagenze n'uyu mwaka niki kirimo wenda ni zembogamizi mugira ku buryo bisaba ko mugera ku munsi wa nyuma ngo baribwo wenda mikarifa gukina mu cyiciro cya mbere uyu mwaka n'umwaka wabanje ni imyaka mu byukuri itaragendekeye neza ikipe ya Bugesera FC ariko ni imyaka twakuyemo amasomo mu byukuri icya mbere dutekereza nuko ibyagiye bizamo ibibazo twarabibonye hari byinshi mwagiye mwumva nk'abanyamakuru hari n'ibindi mwabonye namwe dutekereza ko ngira ngo n'iyi match muyibonye hari abakinnyi bagera nko kuri batandatu bose bashaka kuba batakinnye kandi babanzagamo ibyo byose hari impamvu zagiye zibitera ariko dutekereza ko igisubizo kizaboneka ikindi ni uko mu by'ukuri ni amasomo twabonye kandi burya ibihe nk'ibi bibaho mu makipe ariko igikomeye ni ukugera ku insinzi uyu munsi yabonetse ikipe ntabwo yamanutse iraza kudufasha kubakiraho umwaka utaha hari amakuru twari twumvise ko nimuramuka mugunye mu cyiciro cya mbere hari abaterankunga babiri mwarimo muvugana bazaba hana amafaranga menshi murakeka ibyo bari cyo bizakemura wenda umwaka utaha wa shampiyona ese koko nibyo ibyo biganiro byaba byari bigeze kure yes abaterankunga barahari mu by'ukuri kugeza uyu munsi ibiganiro birahari bigeze hafi nko kuri 80% ntabwo turabitangaza turatekereza ko umwaka utaha ikipe ya Bugesera FC izabona amikoro izabona abaterankunga mu by'ukuri tutari buvuge uyu munsi amazina yabo ariko dutekereza ko bazakemura ikibazo gikomeye cy'amikoro aho uyu munsi bemera ko bashobora kuba bakora rokiritoma y'ikipe bagatanga n'imishahara ntekereza ko biri aho ngaho ikipe izabihagaze neza cyane rero ibiganiro birahari igihe cyo kubitangaza ni kigera tuzabibamenyesha ariko bigeze nko kuri 80% bishyirwa mu bikorwa hari ibyabo bakinnyi batandatu rugarutseho babanzamo batari batabashije kuza kuri uyu munsi bivuga ko hari bashobora kuba hari ibyo bariye kugira ngo bataza kwitwara neza kuri uyu mukino uyu mukuru yabariyo uyu munsi ntago nk'ubuyobozi turemeza ko ayo makuru ariyo ariko cyane cyane ntago ari bishingiye kuri uyu munsi gusa birashingira kuri performance yabo mu mikino yabanje yose mu by'ukuri byagiye bigaragara ko hari abakinnyi badakina uko bikwiriye dushingiye kuri iyo makuru yose rero nk'ubuyobozi hamwe na staff badusabye ko abo bakinnyi baba bagiye ku ruhande kandi byarakunze rero natekerezaga ko n'abandi bakinnyi ubwabo aho babigaragaje rero ntabwo dushinza ko abantu bariye ruswa birashoboka ko ari imikinire yabo mibi niyo mpamvu ikipe igira abakinnyi 30 abatitwaye neza bagasimburwa n'abandi uyu munsi basimbuwe n'abandi kandi babikoze neza. Asante.